Mbahaye ikaze mu kiganiro ofisiye dinero nk'isanzwe. Uyu munsi nyamukuru ikintu cyatuzinduye aha ngaha, ese hari umuhanzi muzi mu Rwanda bakivuga izina King Trap uhita umenya uwo ari we? Amateka ya Bushari, umwami wa King Trap mu Rwanda. Muraho neza abantu banje, inshuti zanjye. Uyu munsi turabagezaho inkuru yihariye ku muhanzi uzwi cyane mu Rwanda ku izina rya Bushari cyangwa se The Trigger. Bushari amazina ye nyakuri ni Jean Paul Hategekimana. Ayo niyo mazina yiswe n'ababyeyi. Yavukiye mu mujyi wa Kigali ahazwi cyane nka Gikondo mu gihugu cy'u Rwanda. Akiri muto yakuriye mu buzima busanzwe nk'ubw'urubyiruko, ariko nyuma aza kugaragaza impano idasanzwe mu muziki. By'umwihariko Bushari yatangiye kuririmba muri korali ya Maratana ADEPR. Ibi bikamufasha gucunga amajwi no kubaka inzozi ze zo kuzaba umuhanzi. Uyu muhanzi Bushari mu mwaka wa 2013 yinjiye mu muziki abinyujije mu itsinda rya Green Fairy Music. Aha ni naho yaje gusohora indirimbo ye ya mbere. Ni naho yatangiriye kumenyekana mu itsinda ry'abanyempano ryari rifite intego yo kuzamura injyana nshya yari yaje mu gihugu cy'u Rwanda. Ariko ibi bintu byahinduye isura mu mwaka wa 2018 ubwo Bushari yasohoye indirimbo ye ya mbere ayita Tabati. Iyi ndirimbo ntabwo iri kuri channel yiwe, iri kuri channel ya Green Fairy Music. Iyi ndirimbo yahise imuhesha izina rikomeye cyane mu gihugu cy'u Rwanda, ndetse ituma atangira kuvugwa mu bitangazamakuru no mu buzima bw'imyidagaduro mu gihugu cy'u Rwanda. Iyo bakivuga izina Bushari, ni umwe mu bantu bashinze injyana nshya yiswe King Trap. Iyi njyana ni igitekerezo cyiza gihuza trap beat hamwe n'ururimi rwacu rwa Kinyarwanda. Ni uburyo bwo kuvuga inkuru z'ubuzima bwa buri munsi mu njyana ifite imbaraga zigezweho muri iki gihe cyacu. Niyo mpamvu King Trap yahise ifata urubyiruko byihuse, ndetse ihindura uburyo bw'imyambarire, imbyino n'imyidagaduro mu Rwanda. Iyi njyana yakoze byinshi, ibikorwa by'indashyikirwa. Ukivuga izina Bushari, abenshi bahita bumva izina King Trap kuko niryo zina yaje kumenyekanaho. Bushari amaze gushyira hanze album akomeye cyane, arimo indirimbo zigiye zitandukanye. Album ya mbere yaje gusohora yayisohoye mu mwaka wa 2018 ayita Nyiramubande. Iyo album irimo indirimbo zakunzwe cyane, harimo indirimbo nka Tabati. Indirimbo zaje muri 2018 ku Gasima, Yarahabaye, Ibitababye. Izi ndirimbo zisohoka zasoze kuri iyo album ya 2018. Indirimbo yaje gusohora kuri album ya 12 ku Gasima muri 2019. Album yerekanye ko King Trap atari injyana ishyira vuba, ahubwo ari injyana izaramba. BHEB7. Iyi ni album yaje mu mwaka wa 2020 aho yakoranye n'abahanzi mpuzamahanga nka Drama G Family bo muri Senegal, harimo n'undi muhanzi witwa Morgan Mo wo muri Ghana. Full Moon ni indirimbo yaje gusohoka, cyangwa se album yaje gusohoka indirimbo nyinshi zigiye zitandukanye zakunzwe, harimo nka Full Moon mu mwaka wa 2024 irimo ubufatanye nk'abahanzi bagiye batandukanye, harimo nka Choreography John wo mu gihugu cya Kenya. Indirimbo ze zakunzwe cyane zirimo Tabati, King Trap, ku Gasima, Yarababaye n'ibindi bikorwa bigiye bitandukanye by'indirimbo zagiye akora nka Full Moon. Izo ni indirimbo wamusangaho. Bushari kandi ari mu bahanzi bafite collabo nyinshi mu gihugu cy'u Rwanda n'abantu bakomeye cyane. Mu bahanzi yagiye akora nabo collabo, ndetse bagiye bakorana indirimbo. Mbese muri makeya harimo abahanzi nka Choreography John, Morgan. Uruhare rwe rwagize ingaruka zikomeye ku rubyiruko, rutangira kubona ko mu muziki nyarwanda ishobora gutanga umusaruro ku rwego mpuzamahanga, muri make gutanga umugabo. Uyu muhanzi Bushari nubwo atarabasha kwegukana ibihembo bikomeye cyane mu muziki we mu gihugu cy'u Rwanda, ariko ibikorwa bye byamuhaye izina ridasanzwe rikomeye cyane mu gihugu cy'u Rwanda. Handi uvuga izina Bushari cyangwa se King Trap ukumvuze nka brand y'ahandi hantu mu gihugu kitari cyo mu Rwanda. Uyu muhanzi afatwa nk'umwe mu bashinze ishingiro rya King Trap mu Rwanda, kandi akomeje kwerekana ko ari intwari mu guteza imbere umuco nyarwanda n'injyana nshya mu gihugu cy'u Rwanda. Akunda kugaragaza ko iyi njyana izagera ku rwego rwo hejuru
izafasha benshi mu rubyiruko, dore ko uyu muhanzi akunzwe na benshi mu rubyiruko, abasaza, abamama n'urubyiruko, mbese muri make muri rusange. Mu magambo make, Bushari si umuhanzi usanzwe, ahubwo ni icyerekezo cy'urubyiruko rw'u Rwanda rwiyemeje guhanga udushya cyangwa se innovation creativity in Rwanda, no gushyira umuziki wacu ku rwego rwo hejuru mpuzamahanga. Uyu muhanzi ikintu twasoza tumuvugaho, uyu muhanzi twamwita nka role model w'urubyiruko rwo mu Rwanda. Hari byinshi tuzagenda tumwigiraho bigiye bitandukanye. Jye mwabanaga muri iki kiganiro na Officier Deno nk'isanzwe. Wowe wakuze bunda gushimye, nawe utarayikora nagushishikariza kuyikora, ukiyunga kuri uyu muryango. Hari byinshi tuzagenda tugeraho bigiye bitandukanye. Niba hari undi muntu washaka ko tugukoreraho cyangwa se ikindi kintu runaka, wakandika muri komenti. Murakoze, ciao ciao, imvura igwa n'isubira, tuzahore mu biganiro by'ubutaha.